abantu bashaka kubabarira batababarira, bashaka kubabarirwa batababarira, bashaka kugirirwa neza bo bagira nabi, bashaka gukundwa mwe mudakunda, ariko mu by'ukuri atari abayobotse nyabo. Bamwe barayobotse idini ariko batarayobotse Kristo. Mbonera kubwira abadukurikiye ngo burya icyambere no kuba umukristo wa Kristo, ukaba uri umukristo utari uw'idini gusa, kuko agakiza kagarukira mu idini. Umuntu yanayipfira cyangwa akayirwanirira, ariko ugasanga mu by'ukuri atari ko gakiza. Agakiza no guhinduka, yangiriye neza nawe yakugirira neza. Uyu munsi murabona ko ndi muzima. Wenda tugarutse no kuri kiriya batubwiye ngo bigeze kukuroga, kuko urumva indwara wagiye urwara zose ni indwara zishobora kugukururira kuba wajya mu bapfumu, kuko urumva ntabwo ari indwara bavuga ngo wajya nyine kwa muganga ngo urumva ko barananiwe. Ese ntabwo wigeze ugira uwo mutima cyangwa se uvuga ati barandoze kanjye mu bapfumu ngire gute? Ntabwo wigeze ugira umutima. Ese wakize gute? Muri icyo gihe barampaye uburozi. Urumva nyuma yo kwizera Kristo nk'umwami n'umucunguzi, icyo gihe bundi nkomoka mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Icyo gihe yitwaga Prefecture ya Cyangugu, mu cyahoze ari Komine Karengera, ubu ni akarere ka Nyamasheke. Aho hari abanzi bari kunkurikira bari mu migabane yose y'isi. Nk'uko mubizi amateka y'Abanyarwanda bahahira hatandukanye, kandi abenshi bari mu bihugu bitandukanye. Ndabizi neza ko hari abari kunkurikira, ndetse hari n'abari muri iki gihugu mu mpande zacyo zose badukurikiye, bakurikira ISHIMWE TV. Ndabizi ko mu yandi magambo iyi TV ikurikirwa n'abantu benshi amamiliyoni. Ubwo rero muri make urumva ko icyo gihe naririmbaga muri korali ahitwa muri paruwasi ya Bigutu, ku mudugudu kuri chapelle yitwa Rwintare kuri ADPR. Aho hari abanzi ndi umucuranzi, bunzi no gukora umuziki. Curanga umuziki ngewe ubwanjye nicurangiye live, apana wundi wo muri studio mwe na rimwe ducomekamo tukawubyina. Ngenzi no gufata kitari apana sente. Ubwo mu gice cya kabiri ubwo uzashyiza nzi gufata kitari, uretse ko ubu ntayo ngira sindabona uburyo bwo kuyigura. Ariko nabwo buzaboneka, kuko iby'Imana yakoze ni byinshi. Kitari nagura makeya n'ibihumbi 200 mbasha kubona kitari nziza, cyangwa 300. Ntabwo rero ndayabona, ariko nshobora gucuranga live, gacuranga kitari nkiririmba, nkanahanga, nandika indirimbo kandi nkanacuranga. Ubwo rero icyo gihe nacurangaga hitwa Rwintare, ndirimba muri korali. Korali yaho yitwa Abahiriwe, niyo korali nkuru naririmbagamo yaho ya mbere. Hari abanzi rero ndi umucuranzi, kubita umuziki kabisa. Urumva nyuma yo kuva muri ubwo buzima bwo gukira ubumuga, nageraga ku muziki, mbese urabyumva nyine amavuta akambana menshi. Kubita umuziki cyane ko Imana yari yarabimpaye ndi umwana mutoya, ndi umuhungu ukiri muto, ngacuranga. Noneho rero naje kuva aho ngaho kuri chapelle tujya kuri paruwasi ahitwa muri paruwasi ya Bigutu, aho abantu benshi cyane badukurikiye bajya bumva mu panikoti wa mbere mu Rwanda yabatirijwe mu Mwuka Wera. Naho ngaho mu Bigutu, paruwasi ya Bigutu. Ubundi umupanikoti wa mbere yizereye igihundwe kuri ADPR, igihundwe ku cyicaro, ariko abatirizwa mu Mwuka Wera, yuzurira Umwuka Wera aho muri paruwasi ya Bigutu. Niho abamisiyoneri bazaga icyo gihe baje gukurikira, baje kureba amateka y'Umwuka Wera, ibitangaza biri gukorwa n'abantu buzuye Umwuka Wera. Aho muri iyo paruwasi niho ngomoka. Noneho ku mudugudu witwa Rwintare. Icyo gihe rero twagiye kuri iyo paruwasi, niho twakiraga ifunguro ryera cyangwa sigaburo ryera. Twasabanye amashapeli yose akava aho ateranira, tukahurira kuri paruwasi. Noneho ndahava, twagize ibihe byiza cyane. Twari twigishijwe n'umupasiteri icyo gihe wari umushumba witwaga Sekanabo Etienne. Ubu yaratashye, ntakiri mu isi, ariko yari umushumba mwiza wigishaga. Yarigishije ijambo ryitwa kwera. Yigishije ijambo rivuga ngo abera bo mu isi nibo mfura Imana yishimira. Twafashijwe, twagize ibihe byiza. Tugira ibihe byiza, turasoza uwo munsi mukuru, turawusoza. Tumaze kuwusoza rero, hari undi mudiyakoni wacu wari wasengeshereje abana aho kuri paruwasi, yari yantumiye. Twasenganaga, noneho yantumiye nza kujya mu munsi mukuru rero w'abana be. Ariko mbere yuko mpagera, nyura ku gasantere kariho umuntu najyaga mbona mu rusengero nkagira ngo arakishijwe. Niyo mpamvu mbabwira abankurikiye ngo mube maso, ibyera byose si amata nayo umuyenza rera. Burya no kuba maso cyane, kuko ibyera byose si amata. Ibisa n'amata ni byinshi, ariko atari amata yahembura. Icyo gihe nageze ahantu hari umuntu wari uri ku gasantere, ngira ngo arakishijwe. Ngenda ngiye kumuhobera, arangije ampitishiriza aho ngaho. Yari yaragiriwe ubuntu bwo kuba acuruza, ngira ngo n'urukunda nyakiranye. Arambwira ati ngwino, ati ngwino tuganire gatoya, ndi kwihuta. Ati ngwino, ati tuganire. Aranjyana nyicaza ahantu mu cyumba.
anyicaje ahantu mu cyumba, urumva nari ndi kumwe n'umuririmbyi twaririmbanaga wo bita Gustave. Noneho we aza gusigara, yasigaranye hanze ari kumwe n'umuntu bari kuganira, bari babonaniye aho, twari tujyanye muri uwo munsi mukuru uwo mudiyakoni wari wadutumiye. Noneho wa muntu anyicaje ahantu arangije aragenda azanira icyayi. Urumva yari umuntu najyaga mbona mu rusengero nkagira ngo ni umuntu ukijijwe. Kimwe nuko muri iyi minsi tubona abantu buzura insengero tukagira ngo n'abakristo. Pastor cyangwa bishop cyangwa apotre wakabazi ko afite abayoboke igihumbi mu idini cyangwa mu itorero cyangwa muri kiliziya, ariko mu by'ukuri atari abayoboke nyabo. Bamwe barayobotse idini ariko batarayobotse Kristo. Mbonere kubwira abadukurikiye ngo burya icyambere no kuba umukristo wa Kristo. Ukaba uri umukristo utari uw'idini gusa. Kuko agakiza kagarukira mu idini, umuntu yanayipfira cyangwa akayirwanirira, ariko ugasanga mu by'ukuri atari ko gakiza. Agakiza no guhinduka. Nabwiye abantu bushize turi kuri televiziyo nababwira ngo nabwiye abantu ngo igitangaza si ibikorwa by'abantu, si iby'abantu bakora, si bitangaza abantu bakora cyangwa bakoreshwa. Ahubwo igitangaza ni ikintu cyubahisha Imana aho utuye kandi kigahindurira abantu kuri Kristo kubw'imbuto nziza wera. Arangije rero arambwira ati akira icyayi n'umwe. Ndabanza ndagishimira. Isengesho ryo kumeza murabizi ni ryo gushimira, uretse ko muri iki gihe sigaye numva abantu benshi basenga bakirukana abadayimoni muri kawunga, ariko nge sinjya mbyemera burya. Nta badayimoni baba muri kawunga, nta badayimoni bari mu birayi, nta badayimoni bari mu bishyimbo, no. Nta badayimoni baba mu muceri. Haba abadayimoni kireka ahubwo yenda babaye bari mu muntu ugiye kubyakira cyangwa wabiteguye, byo birashoboka. Ariko mu biryo, isengesho ryo kwirukana abadayimoni mu biryo ryo sinjya ndyemera. Nemera ubundi Yesu we yigisha abigishwa gusenga, uzasanga hari amasengesho yagiye abigisha. Asengera ibyo abigisha uburyo bwo gusenga, yarashimiraga. Afata igikombe arashimira, afata umugati cyangwa se umutsima, biterwa nuko umuntu abyumva cyangwa bibiri bivuga, arashimira. Nta hantu tubona yigeze yirukana dayimoni. Dayimoni yagiraga uburyo bwo kuzitegeka mu butware bwe zikava mu bantu cyangwa akazirukana zigahunga, ariko ntabwo yigeze yirukana abadayimoni mu byo kurya. Urumva rero nje nasenze ryo gushima, ndashima ibyo uwo muntu ampaye, ndangira kunywa icyayi. Ngiye kukirangiza mbona za nyirindazi rimwe ku isahani, niryo ryaje rirose. Ndisatuye mbona imbere riranduye, ariko sinabitekerezaga. Nababwiye ko twari duhurira mu rusengero, najyaga mubona mu rusengero yaje guterana mu iteraniro aho nasengeraga, nkagira ngo arakijijwe. Ariko abantu binjiye ari abarozi n'ubu bararoga. Abantu binjiye bagambana n'ubundi baracyagambana. Ntibizagutangaze kubona umuntu yakugambanira kandi musengana, mubana no mu muhamagaro no mu rwego rw'idini cyangwa itorero, ukabona murabyiganira ku ntebe, ariko wajya kureba ugasanga yakugambanira. None se uyu munsi wa none abakozi b'Imana benshi bagambanirwa bikorwa n'abandi, ko bidakorwa nabi nyuma y'urugo bikorwa nabo mu rugo. Ni kigaragaza ko abantu bamwe bagiye binjira mu madini n'amatorero ariko badakijijwe. Ntabwo rero igitangaza ari ibyo ukora cyangwa umuhamagaro cyangwa impano ugaragaza, ahubwo igitangaza ni igihindura abantu kandi kigahindura abantu kuri Kristo kubw'imbuto nziza wera. Icyo nicyo gitangaza ubundi gikomeye kurusha ibindi, kuko abantu bakiza indwara babikoreye mu bundi butware kandi no mu izina rya Yesu birakoreka. Abantu bakwirukana abadayimoni, bagafata abadayimoni bo bafite bagasinziriza bari mu muntu, bagatekereza ko bakiza abazimu, kandi abazimu ahubwo babaye ibihumbi baramagana. Ikintu gifite agaciro nuko wowe ubwawe igitangaza Yesu akoze kimwubahisha aho ngaho utuye naho ugenda naho uzamuhamiriza, kandi kigahindura umunyabyaha wagendaga nawe akagenda neza, cyangwa utaruzi Imana akayimenya kubw'imbuto nziza wowe ubwawe wera. Icyo nicyo gitangaza gikomeye kurusha ibindi. Naho ibyo abantu bakoreshwa n'ibyo bwabo bakoze, niyo mpamvu Yesu azavuga ngo sinigeze kubamenya. Bakavuga bati twarahanuraga, twirukanaga abadayimoni, kandi burya byose byarakorwaga, ariko impamvu ni uko babikoraga cyangwa bakabikoreshwa ariko badakijijwe, badafite kubaha Imana muri bo no kuyubahisha. Niyo mpamvu rero wenda naguciye mu ijambo, uvuze yuko umuntu ashobora kuza kugusengera ahubwo agasinziriza mudayimoni akurimo akagushyiramo abandi. Ese ubwo umuntu abakorera Imana cyangwa abakora dayimoni? Ntabwo abakorera Imana. Niyo mpamvu urabizi ko ubu hari umuntu ushobora kuguhamiriza akakubwira ati nge nagiye ku mupfumu, habaye ati navuye hano njya mu Gisaka, n'urugero, navuye hano ngiye ndi i Burundi, navuye hangi Buganda, ati umupfumu arakora, akakumvisha ko abapfumu bakoze igitangaza, ariko mu by'ukuri ntabwo ari igitangaza. Ni igisa n'igitangaza, kuko abantu bakora ibisa
nkunda kubwira abantu ngo iyo hari original hari na pirate. Byumvikane ko original ifitwe na Yesu ubwe. Imbaraga Yesu atanga izo zirukana abadayimoni bakagenda rwose. Ariko imbaraga zibikorwa n'abapfumu zitanga gahenge. Ariko uzarebe hari igihe umuntu ajya mu bapfumu akabona gahenge, mu wundi mwaka ukabona ari gutora amasashi, ukabona yasaze n'ubundi ari kwiruka. Kubera iki? Ntibamukijije, bamuhaye agahenge. Mu yandi magambo, imyuka imurimo umupfumu yarayisinzirije akoresheje indi myuka. Ariko uwo Yesu yakijije akira neza. Ndabaha urugero ubu yarankijije. Ntabwo mubibona se? Nubwo nicaye ariko murabona ko mpagaze ku maguru abiri. Ibyo ni igikorwa Yesu yakoze arakirangiza. Yatubabariye ibyaha, ntatubaraho ibyo twakoze. Ariko umuntu arakubabarira akavuga ati n'ubushize warampemukiye ndakubabarira, ubu none sinkubabarira. Cyangwa ninkubabarira ariko sinzasubira iwawe, sinzagaruka iwawe. Urumva ibyo ni ibikorwa by'abantu. Icyo nshaka kukwereka rero, yampaye ubwo burozi ndaburya, maze kuburya mu gihe gito y'inyama zo mu nda zimaze kubora n'uruti rw'umugongo, sigaye impumeka nk'ipusi. Naryaga ibyo kurya bikamanuka bishishimura inyama zo mu nda, nkumva birenda gusohoka, nkumva birenda gusohokera hano mu ruti rw'umugongo. Ibyo kurya n'ibyo kunywa mbivaho, amenyo bigera ubwo amenyo yafatanye, sigaye impumeka nk'ipusi cyangwa se injangwe. Wa muntu abonye ndembye arazabwira mama ngo gerageza umutezi ishinge nyinshi, buriya ni malaria yamuzahaje. Kuko yarazi ko niba ntera ushinge narari uburozi kwa Elena kona nagombaga guhita mfa. Ariko kuko Imana yari ifite umugambi kugira ngo mu gihe nk'iki nzabe ndi kuhamiriza mwabankurikiye, nawe ubwawe wicaye umaze igihe muri ubwo burwayi, umaze igihe aho ku gitanda cyo kwa muganga, umaze igihe aho ngaho mu rugo iwawe utahava, nawe wahinamiranye wicaye mu igare, nawe ubwawe umaze igihe wanzwe n'imiryango kubwo ko wabaye ikibazo kubw'igishaka umaranye igihe, kubw'ikigeragezo cy'uburwayi, ukaba waranzwe n'abantu imiryango ikakuvaho, inshuti zikakuvaho. Aho ngaho ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ureba nta muntu ukuri iruhande, ariko hicaye Imana yabanye nanjye ikamba iruhande rwanjye. Uyu munsi nawe niyo iri kumwe nawe aho ngaho. Erega ndi kukubwira nziko neza, ndi kukubwira nkureba, kuko mu kwizera nubwo ndakureba nayo umubiri, ariko amaso y'umwuka ari kukureba. Wanzwe n'abantu, wabaye ikibazo mu muryango, n'abagufashaga barabihagaritse, nabo hamagaye baragukupa kuko bazi ko telefoni yawe ari ikibazo, ni ibibazo gusa. Nibyo uri tabu, uri matesu, uri ingorane. Ariko uyu munsi nyuma y'ubwo buzima urimo, nyuma y'izo ngorane urimo, nyuma y'ako kaga, uzaryohera benshi kandi uzakiza benshi. Uyu munsi nubwo nanjye nari ikibazo, ariko uyu munsi ndi umunyamugisha ku bantu benshi. Sengera benshi, mfite ibihamya by'abafatika. Abona sengeye batagira urubyaro, uyu munsi bafite urubyaro. Ntabwo ari twe dukora, ahubwo ni Kristo uri muri twe. Abona sengeye barwaye indwara zikomeye, uyu munsi barahari. Kubazi intara y'Iburengerazuba hari ahantu bita abibabwira, ngenda nayo mfite ijambo ryitwa gusenga guhindura ibintu, mbyizereramo. Mwuka arambwira ngo genda umufate, ndamufata. Hari nijoro, urumva hari mu giturage bacanye itara risanzwe ry'iki kirahure. Ndagenda ndi mu mwuka, ndagenda ndamufata, ndamuhagurutsa, ndamuzana, mupfukamisha umuramburira ibiganza. Uyu munsi yakize umwingo, nta kindi kintu gikozwe. Umwingo wari ufite kanseri, baramubwiye ngo agomba gupfa arindire kwipfira. Uyu munsi arahari. Abazabishaka kubikurikira bazabimenya. Nawe ubwo arabyivugira, arazenguruka ahantu hatandukanye agenda bahamiriza. Ubwo nuba nasengeye, hari abantu ubwanjye mfite ubuhamya bw'abafatika batari bafite urubyaro. Uyu munsi nabonye Yesu aho urubyaro. Ibyo ni ibihamya bifatika. Uwo murozi amaze kundoga yibwiraga ko nshobora gupfa, ariko Imana ko ari mfite umugambi. Nararwaye ndaremba, mama arazazana uwo bitaga abitwaga ba magendu, ni wa wundi ugenda na farumasi mu gikapu. Ndashima Imana kuko leta y'u Rwanda yo yaciye ba magendu, kuko burya hapfuye benshi. Urumva baramuhamagara araza ngo aje kuntera ishinge. Yafataga urushinge akarutera abantu 8 bahagararanye. Shirama nyuzamwe amazi ayasunika avamo, akabara avomye umuti ararukujombye. Uyu munsi ndashima Kristo wandinze. Byari gushoboka ko nari kwagira ingorane nyinshi, ariko ubundi muzima. Byagenze bite rero? Bazanye magenda arande baranyitegereza. Burya isezerano magenda araryuba, hararitinya. Buri umuntu uzagira Imana umumaro ukayihesha icyubahiro, benshi bagakira ku bwawe, ntabwo uzapfa cyenyege. Nyabwira abantu nkabagira ngo nubwo ibidukangisha bihari, abarozi bariho, abakonikoni bariho, abagizi ba nabi bariho, yewe abahanga mu bugome bariho, n'abatugambanira, n'abaducira ibicu, n'abashaka kutugambanira, n'abagambira kutunyereza, n'abagambira kutugirira nabi, n'abadushinja ibinyo, n'abatubeshyera bariho. Abagome bariho, mwisi bariho. Ariko mbahamirize, yaba unkurikiye uri umugome utari wakizwa, waba unkurikiye uri umuntu mu bufite uwo wanga, n'ushaka kugambanira, n'ugirira nabi, n'ushaka kugomwe kubaho, umenye ngo hejuru y'ibyo hari izindi imbaraga ziturinda. Urumva magenda arande baranyitegereza, aravuga ngo uyu muteye urushinge yahita apfa.
mu mujyane kwa muganga. Kubazi ntara y'Iburengerazuba banjyana hitwa ku Kamonyi. Banjyanye hitwa ku Kamonyi, ngeze ku Kamonyi abaganga bose barapima babura indwara. Bahamagara dogiteri ava hitwa Ikibogora. Nishami rya hitwa Ikibogora. Aho ku Kamonyi nishami rya hitwa Ikibogora. Kuko Ikibogora ni ibitaro byubatswe n'Abanyamerika babyubakira itorero rya Methodiste Libre. Hari bigo by'amashuri, hari ibitaro bikomeye abenshi barahasi. Ni ibitaro mpuzamahanga. Dogiteri akiza wahita nyirukana aho kuri iryo vuriro narindi. Baravuga ngo uyu ntashobora kubaho. Abanjyanye kuko nabaririmbyi twaririmbanaga. Bahita banjyana bababaye bansubiza mu rugo iwacu. Bagenda babaye kuko nta kinini nta rukingo sinari nitaweho, ariko Imana ari nyitayeho kugira ngo mu gihe nk'iki bazamenye ko hejuru y'imbaraga z'uburwayi no hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'Imana ikiza uburozi kandi ikaturinda uburozi. Banjyanye bababaye batangira gusenga Imana. Imana irababwira ngo kubwa kubemera ijwi ry'Imana kuko nzi ko hari n'ababipinga, kandi nta nubwo ndahangaha kugira ngo nemeza abatemera, ahubwo ndi hano kubwo gushima Imana cyane ko iyi televiziyo turiho dutambutse ishimwe cyangwa se ubuhamya yitwa Ishimwe TV. Nukuvuga ngo nugutekereza ku by'Imana yadukoreye naho yadukuye n'ubuzima twari tubayemo nubwo tubayemo uyu munsi, naho yatunyujije naho yadukuye, tugatekereza kuri ibyo. Naje rero kuguhamiriza nubwo utabyemera nubwo utabyizera, wowe wizera nkubwire ngo subizwamo imbaraga kuko Imana iracyari yo kwizerwa. Nawe utayubaha nkubwire ngo ukwiye kuyubaha ukayubahisha, ukwiye kuyimenya neza kuko ni Imana ishobora byose. Uyu munsi wa none icyo gihe nibyo ndi kubahamiriza, bansubiza mu rugo ndindiriye gupfa. Barasenga Imana irababwira ngo kubw'umurimo wanjye uri muri we kandi mugari azahamya mu Rwanda n'inyuma yarwo, isi yose ikamenya imirimo yanjye kubwe, mwongereye kubaho. Amen. Abantu bamwe bashima Imana abandi barabishidikanya. Tazagira ngo ijwi ry'Imana abantu benshi bazaryumva. Hari ababishidikanya bavuze ati ni amarangamutima y'abasenga kuko bamukundaga, ariko njyewe nari nzi ko ari Imana ivuga kandi igasohoza. Barasenze barigendera, nkomeza kuremba. Mu gihe gito ngiye kubona nararembye, mbona marayika araje yambaye ikanzu yera. Ubwo ngeze aho kubabwira uburyo nakize. Marayika araza yambaye ikanzu yera, mbona araje aho narindi, mbona afite ikirahure kitarimo amazi, mbona afite na kantu kameze nk'ibirika gakoze mu buryo bw'ibumba. Kakabirika harutura tubirika tuba dukoze mu buryo bw'ibumba. Mbona marayika aragafite. Cyakira arampamagara ngo bongwa, nditaba ngo karame. Naratangaye bo hari genjya nibaza ngo ngewe ndinde, umwana w'umuntu niki? Wowe urinde kumenywa n'ijuru. Ukaburi ntamenyekana no muri karitsiye no mu mudugudu batakuzi. Ibirori byaba ntutumirwe ko ubona nta umumaro kurimo. Ariko Imana ijuru rirakuzi. Imana irakuzi. Bene data bakundwa bashiki banjye mwe mudukurikiye nkabahamiriza ngo Imana iratuzi. Naratangaye marayika mpamagaye ngo bongwa, niryo jambo yakoresheje iryo zina. Bivuga ngo bongwa, nditaba ngo karame. Arambwira ngo ngwino hano. Ahita mpagurutse, urumva nari mu mwuka, ndahaguruka. Arambwira ngo akira, mbona mpereje ikirahure, ndacyakira n'amaboko yombi. Mbona sutsemo nk'amazi cyangwa ji. Arambwira ngo nunywe, ndanywa. Mbona mfashe ndi kunywa. Arambwira ngo hoteli intambwe ya mbere, nderi ya mbere, nderi ya kabiri, nderi ya gatatu. Arambwira ngo ibyo biruke n'uburozi wariye. Ntangira kuruka bwa burozi. Buru rugingo aho ruhure n'urundi rutangira gucika. Byatwaye mu yandi magambo byatwaye igihe kugira ngo izi ngingo zongere gukora. Numva ko nararukaga, none nkajya numva urugingo aho ruterane n'urundi ruracitse. Ibyo biraba mu ntege, mu maguru, mu maboko, numva ahantu hose urugingo rubaye faible cyangwa se ruracitse. Ariko marayika arambwira ngo ndagukijije, uzabwira abantu ko hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'Imana ikiza n'uburozi kandi karindwa uburozi. Ndangije marayika arambwira ngo hagarara witegereze nkwereke. Ndinira icyo marayika nyereka, ngiye kubona mbonazanye wa wundi wampaye uburozi. Uwo wampaye uburozi yari umugabo, ntabwo yari umugore, ntiyari n'umukobwa, yari umugabo. Yapfuye muri 2012. Yarapfuye ubu ntakiriho. Ariko urumva ko 2012 nje nari ndiho, nari n'umugabo, nari nubatse kuko narongoye 2008. Noneho mbona marayika aramunyeretse avuga n'amazina y'inge ntajya mvugira kuri mikoro, kucyo ngamije so kuvuga amazina ahubwo icyo mpamya n'imbaraga z'Imana yahanguye. Ndangije mbona marayika anyeretse anyeretse wa muntu, mbona ifoto wa muntu
marayika itamunyereka mutunga urutoki aravuga ngo avuga n'amazina ye ntajya mvugira kuri mikoro nkuko mbivuze aravuga ngo uriya niwe wakuroze ngo ari kugire kwihangana no kumubabarira ngo byabereho kugira ngo nzagaragaze imbaraga zanjye uburozi nabwo mba ndabukize none ndi muzima Imana integeka kumubabarira yaranyishe ndi umwana muto urumva muri 97 nari umwana muto utinya umuntu wari unyishe icyo gihe ndi muto ariko ndashima Imana kubundi umugabo nubwo napfa nanjye narabyaye mfite abana batatu mfite umukobwa umwe ageze mu wa gatandatu primaire afite imyaka 11 mfite n'abahungu babiri umwe ari mu wa kabiri afite imyaka 6 undi nawe ntaratangira afite imyaka 4 urumva ko icyo gihe ariko nagize kumubabarira utekereze we kubabarira byarakunaniye nawe babarira umwanzi wawe babarira wakugiriye nabi babarira wagwemukiye babarira abatakwifuriza ibyiza abakwanze n'abakugambaniye n'abagufungishije n'abagambira ibi kuri wowe n'abagucira ibicu bababarire kuko ni Imana ishaka ko tunyura mu nzira ijya mu ijuru abantu bashaka kubabarira batababarira bashaka kubabarirwa batababarira bashaka kugirirwa neza bo bagira nabi bashaka gukundwa mwe mudakunda bene data bakundwa bashiki banjye icyo umuntu abiba nicyo asarura naramubabariye kandi uyu munsi yaza gupfa ntaramubabarira byari urubanza ariko yapfuye naramubabariye nubwo atazinsabye ariko naramubabariye ntabwo rero byari byoroshye no kubyitoza nubu ntabwo byoroshye urumva umuntu kwishe uri umwana muto ikindi nta miryango yindi nari mfite ninjye wagombaga kubaka umuryango kuko urumva mu mateka yenda y'igihugu cyacu nyine uko mubiza amateka y'iki gihugu abantu benshi twabuze imiryango nanjye ubwanjye nabuze imiryango nta miryango yenda uhereye kwa ho data avuka ukagera kuri nyogokuru byara data muri make izo famille ntazongira urumva rero ninjye wagombaga kubaka umuryango ariko yaranyishe kandi mwibuke kuba dukurikiye uwo muntu wampaye ubwo burozi niwe muntu muri 94 mu byabaye muri iki gihugu cy'u Rwanda mu mateka y'iki gihugu niwe muntu wajya kujya kwikorera matera y'abantu ba famille n'amaradiyo bitwara ndeba asahura nari nta nubwo nina namugezeho ikibazo cyangwa ngo yenda mugireho ikibazo ko numvaga nk'umuntu wakijijwe ngomba kubabarira kugira ngo nanjye Imana izambabarire cyane ko nanjye nababariwe byinshi ariko niwe muntu wahindukiye nanone kugira ngo amiramize ayo mateka ntabwo kenshi nakunze kujya mbivugaho natanze ubuhamya ariko amateka ashaka kumiramiza nayo ngayo birababaje kuba umuntu yarahemukiye umuntu yabona mubabariye ahubwo agashaka wakagira igikomere kimutera kumiramiza n'ibihamya ariko mu by'ukuri sinari ngamije kumugirira nabi nta nubwo nari ngamije kibi namukorera nta n'ikindi ariko we yashatse kugira ngo nanone kibi yakoze yongereho n'ibindi ndashima Imana rero ko Imana nyine yankishije uyu munsi wa none nkaba ndi muzima wenda tukira aho ngaho wavuze yuko cyangwa watubwiye ko umuntu waguhaye uburozi yari umukristo yari umuntu wagaragaraga yazaga mu idini nk'umunyedini ariko mu by'ukuri burya nta nubwo yari we yari umunyedini ariko ujyayo nuko wabonaga urumva njyewe namuhaye icyizere nk'umuntu mbona duhurira mu rusengero cyangwa mu ikanisa sinatekerezaga ko mu by'ukuri yangirira nabi ese ubwo umaje kubona kugira nabi kandi ari umuntu wizeraga ubona ko ari umukristo ntabwo byize bisa nkaho biguca intege mu myizerere kuko kubona umuntu wizeraga nk'umukristo kandi nawe ariyo nzira ugana bishobora kuguca intege ukavuga uti ese burya ahantu ndi kujya ni gutya bimeze bikaba byatuma ucika intege mu by'ukuri ntabwo nakubwira ko byabuze kunkomeretsa kandi ntabwo yenda nubwo umuntu yavuga mu itangazamakuru avuga bike ariko nta nubwo kubikora yabikoze ari umugambi afite wenyine yari afite abandi bantu kandi gatsiko urumva ko amakuru umuntu agenda yamenya nyuma twaje kumenya ko hari akandi gatsiko kari kabiri inyuma bageragezaga nyine kungirira nabi muri ubwo buryo nta nubwo yari we wenyine ndatwahuriraga aho mu idini kandi bakomeye ariko Imana imba bugufi muri make rero nubwo byampungabanyije kuko igikomere buriya ikigeragezo giturutse kuri mwene so kigira imbaraga zo gusenya kuruta icyaturuka ku mupagani ariko nubwo nakomeretse Imana yaranyomoye kandi byanyoro yampaye imbaraga zo kumubabarira kandi numva mbohotse ku mwana w'umuntu cyane ko nyine ni umuntu namufashe nk'umuntu nawe udukurikiye birashoboka ko warahemukiwe n'abantu cyangwa nubu ufite ikibazo watewe n'abantu
ariko ukwiye kubabarira kuko nawe Imana izakubabarira. Kandi hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Muri Matayo 5:7 aravuga ngo hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Icyo umuntu abiba nicyo asarura, nubabarira nawe uzababarirwa, nufasha nawe uzafashwa, nugirirwa. Biranashoboka ko wagira neza ukagirirwa nabi, ariko hejuru y'ibyo hari imbaraga z'Imana zirinda umukiranutsi. Ugomba kumenya ko icyo ukoze yenda utazakigirirwa n'ukigiriye, ariko Imana izagicisha ahandi uhure nacyo. Kibe kibi cyangwa cyiza, ujye witegura ko icyo umuntu abiba ari cyo asarura. Ugomba rero kuri wowe udukurikiye kugira neza ukigendera. Umuntu nawe yaravuze ngo gira neza wigendere. Ineza igigaruka nubwo Imana itayinyuzaho wayinyujije uzahura nayo mu rugendo rwawe. Imana ibaha umugisha. Yego murakoze. Ngira ngo nshuti bakunzi mudukurikiye mumva ko aho wagera hose ntaho Imana itagukora kandi naho itakugeza. Icyo dusabwa nta kindi no kwizera Imana, tugasenga dushikamye kandi dufite kwizera, ibindi byose Imana izabidukorera. Ntabwo nizera ko ushobora kuba ufite ibibazo cyangwa se ubabaye, ntabwo twakwizera ko Imana izagukiza nk'uko nawe yamukijije, ariko kubera umugambi Imana igufiteho nizemera yuko cyangwa se nizategeka icyo ugomba gukora akaba aricyo kiba. Icyo dusabwa nta kindi no kwizera. Ndagira ngo dukomeje kuko urumva ahantu wanyuze ni henshi kandi urumva ko ubuhamya ufite ni bwinshi, kandi twavuze ko tuzajya n'igice cya kabiri tubashe utubwire no ku by'iriya nzoka. Ndagira ngo ugire ubutumwa utanga uhakuba dukurikiye ubinyujije mu ijambo buherekeza aya mashimwe umaje gutanga. Urabona yenda bitewe n'igihe dufite gitoya, cyane ko muri iki gihe burya maze kubibona ko bakurikiye yenda ibiganiro bitandukanye, y'ibiganiro bibaye birebire, abantu bari stress ntibagishaka ko ibintu byinshi birambiranye. Ariko nababemereye ko tuzakomeza n'ibindi bice bizakurikira. Kuba dukurikiye rero ubutumwa nshaka kugira ngo mbahe ni ijambo riri hano mu Migani mu bice 8. Yenda wowe udukurikiye urafata Bibiliya ni bice 8 murongo wa 17 n'uwa 18. Hari ijambo rimwe nshaka gusoma umurongo umwe aravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete nibo bazambona. Iryo ni ijambo nabwira umuntu ukunda Imana kwa wowe ukunda Imana ugumye uyikunde, ntuyikurweho n'ibigeragezo n'ibibazo. Kuba waragiriwe nabi yenda na ikibi kigaturuko kitari guturuka, yenda wagiriwe nabi n'abakomeye cyangwa se n'abakomeye mu idini cyangwa se abo mukorana umurimo mu muhamagaro cyangwa se bene so muri mu rwego rumwe kuri urwego rwawe, ndakubwira ngo gumye ukunda Imana. Imana iracyari yo kwizerwa. Noneho rero ku bantu badukurikiye wowe utarukijijwe udukurikiye ukurikiye ISHIMWE TV, nawe nakubwira ni ijambo riri muri Matayo hariya 11:28 havuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura, munyigireho ko ndi umugwa neza noroheje umutwaro wanjye kuko umutwaro wanjye utaremereye. Mu yandi magambo nukuvuga ngo Imana ishaka ko abarushye abaremerewe, waburuhijwe n'uburwayi ariko utanakijijwe, ufite n'ikibazo cy'uburwayi bw'umutima, waburuhijwe n'ubusambanyi, uruhijwe n'ubwicanyi bwo mu mutima, uruhijwe n'amoko. Hari uzwara abantu amoko ajya batugasanga nawo ni umutwaro kuri we, sanga muri we yareba n'itungo akaribonamo ubwoko bite nuko yamuzwe n'ubwoko mu mutima we. Ugasanga abantu kubabarira byarabanani, ugasanga umuntu afite abantu bamubereye umutwaro, yikoreye abantu, yikoreye mu yandi magambo intumbi z'abantu yica buri munsi, ababona badakwiye kubaho, abo yumva yagirira nabi, abo yumva atareba mu maso yabo, yumva atishimira, abo yumva atatahira ubukwa, abo yumva atarongora umukobwa wabo. Tufite abantu bameze gutyo barushye bindushye, ariko abo yose Yesu abategeye amaboko, mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Ni Yesu ubwe uhamagara abarushye n'abaremerewe, ari abo baruhijwe n'uburwayi, baruhijwe n'ubupfubyi, baruhijwe n'ubupfakazi, abo umwana w'umuntu nkanjye atabasha kuruhura no gutura no kuruhura no gufasha ku mibabaro yabo. Yesu arabashaka. Mbifuriza rero kubwira ijambo ngo mwese abari badukurikiye, Yesu aracyari wo kwizera kuko yari ari kera n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Nkunda bankunda kandi abashakana umwete nibo bazambona. Shakana Imana umwete, kunda Imana, nawe ubwawe izakubera uburuhukiro bwo mu mutima kandi no ku mubiri, ku burwayi, ku ngorane, ku bupfubyi, kubikugoye n'ibikuruhije. Imana yacu iracyari yo kwizerwa. Imana ibaha umugisha. Ndumva rero yenda kubakwifuza kugisha inama nyuma y'ubu butumwa, kubakwifuza yenda kumbaza ibindi kuri ubu buhamya, kuko buryo umuntu akurikiye ubu buhamya hari gihe agira amatsiko akavuga ati se ko hari aho ntumvishe neza,
ko hari ibindi bisobanuro nyuma y'ibyo byagenze bite. Nawe nagwa nimero yanjye ya telefone igendanwa ndumva nayitanga 07 88 44 49 24 07 kane inshuro 3 9 24. Iyo ushaka ati gukuramo iyo minani yombi ugashyiramo kabiri inshuro 2 imibare nyuma ntihinduka. Ubundi muzajya mudukurikira no ku zindi channel zitandukanye, harimo channel yanjye nyuzaho ibiganiro ari njye ubwanjye n'umufasha wanjye kimwe n'abakozi b'Imana bandi babatumirwa dukunda gukorana ibiganiro kuri Niyo Lucky TV. Aho ngaho naho ugomba kujya ukurikira inyigisho zanjye zitandukanye kimwe n'izabandi bakozi b'Imana kimwe n'abahanzi batandukanye. Imana ibaho umugisha. Shalom. Ndumva twasoza dusenga kuri wowe utizeraga ariko ukaba wumvisha ubutumwa ukavuga uti nanjye ndashaka kwizera Kristo nk'umwami n'umucunguzi, nanjye ibyo yankoreye nzabitambutse nkuko nawe uri kubitambutsa. No kuri wowe wari umaze wizera ariko wari umaze gucogora ibyiringiro byawe byaragabanutse, ibyiringiro byagushizemo kubw'ingorane n'ibigeragezo byinshi, reka mwese mbasengere. Mana yacu yo kwizerwa, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe ryatubwiye ngo abarushye n'abaremerewe twese tugusange. Uyu nguyu uruhijwe n'uburwayi, uruhijwe n'ubupfubyi, uruhijwe n'ubupfakazi, uruhijwe n'imiryango, uruhijwe n'ibigeragezo, aruhijwe n'ingorane n'amakuba menshi, ndetse yanzwe n'imiryango, yangwa n'abavandimwe, yangwa n'abaturanyi, inshuti, kubera ibigeragezo arambyemo. Ndamusengeye mu izina rya Yesu. Uyu utarukijijwe kandi akaba yararushye akeneye kuruhukira muri wowe. Nta wundi wamukiza ubusambanyi, nta wundi wamukiza ubujura, nta wundi wamukiza amoko, nta wundi wamukiza ibyaha agenderamo. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti turamusengeye kugira ngo mwami urugendo rwe ruburwo gutangira inzira igana iwawe, urugendo rwe ruburwo gutangira inzira ikugana, ahinduke mu magambo, ahinduke mu bikorwa, ahinduke mu ngeso, ubwiza bwawe bumubeho, abaturanyi be babona impinduka, umuryango ubona impinduka, abavandimwe babona impinduka, ahagenda n'ahatuye n'ahakorera babona impinduka, abari babuze amahoro n'umutekano kubwe bamenye ko yahindutse kubw'ijambo ryawe, kubw'ubutumwa bwiza yumvise. Mu izina rya Yesu usengero wari umaze gucogora ibyiringiro bimushizemo kubw'ingorane n'ibigeragezo n'amakuba menshi, abantu baramuhanye babura icyo bakora kubye, ariko niwe byiringiro byacu. Ndamusengeye kuko ukunda abagukunda, urukundo yagaragaje akakwizera, urukundo yagaragaje abagukorera, nawe urumugaragarize mu gihe nk'iki abona ineza yawe. Ngushimiye ibyo ngibyo nkuragije ibiri imbere, cyubaro ni cyawe. Abakurikiye rero iyi channel mu izina rya Yesu, Ishimwe TV ikurikiwe n'abantu benshi, ari abari muri iki gihugu, ari abari nyuma yacyo, ari abari muri Aziya, ari abari hano muri Amerika, ari abari hano mu Burayi, ari abari hano muri Afurika, ari abari muri iki gihugu, mu izina rya Yesu bose ndabasengeye ngo imbaraga zawe zikora nabera zikore kuri buri umwe, umubere igisubizo mu ijambo ryawe. Ngushima ibyo nkuragije ibiri imbere mu izina rya Yesu, amen. Amen. Turabashimiye cyane kandi Imana ikomezeho umugisha ndetse ikomeze wagure n'Imana. Inshuti bakunzi rero ba Ishimwe TV, turabashimiye cyane uburyo mukomeje kutwitaho ndetse no kutugaragariza yuko mutwitaho, ndetse tunabashishikariza wowe utarakora subscribe ndetse utaranasharinga, utaranakora like, turagushishikariza yuko wabikora kugira ngo turusheho gukora ibyiza kandi binoze, kandi tubashimiye ibyo mwakoze n'ibyo muzakora. Imana ho umugisha mu izina rya Yesu. Shalom.